Reka twongere tubakire mwese mukurikirana Tawala TV, mwese aho muherereye ku isi, abari impande zose z'isi, abari muri Amerika, muri Canada no muri Australia ndetse n'Ubwongereza, mwese turabasuhuje, ndetse n'abari muri Norvege, Suède n'ahandi nko mu Bubiligi, mu Bufaransa, mwese mudukurikirana, reka tubabwire ngo umunsi mwiza, ndetse tutibagiwe abari mu bihugu muri Aziya nk'Ubushinwa ndetse na Koreya, aho hose ibihugu birimo abantu bose bumva runo rurimi, turabasuhuje kandi tubirijeho, tutibagiwe umugabane wacu wa Afurika. Reka tubwire abantu cyane bari muri Afurika, mu gihugu, abari muri Kenya ndetse abari mu Rwanda, abari i Bugande, abari i Burundi, abari muri Congo mwumva runo rurimi, n'abari muri Tanzania, namwe turabasuhuje. Nkunda gusuhuza abantu ariko nkibagirwa muri Kenya kandi hariyo benshi bumva runo rurimi, ariko reka mbabwire ngo mbifurije umugisha w'Imana n'amahoro y'Imana. Uyu munsi n'ubundi ni amakuru tuje kubagezaho y'aka kanya ari kubera mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Rero reka mbibutse cyangwa se mbashishikarize gukanda subscribe, gukora share, comment, kugira ngo ikiganiro n'amakuru byacu bizajye bibageraho igihe. Murakoze cyane. Amakuru yacu mu gace kitwa Kakabunambo cyangwa se Plaine de la Ruzizi, tuzamuke tuze kugera za Bibogobogo, naho tubabwire ibitero byahabereye. Ni ukuvuga ngo haba za Kabunambo cyangwa se Plaine de la Ruzizi, aho iyo Kabunambo ibarizwa nyine, haramukiye imirwano ikomeye cyane, ndetse na za Bibogobogo naho habaye imirwano. Abamayimayi bateye bashaka kwiba no gukomeza nyine kwica ubwoko bw'Abanyamurenge. Turaza kubabwira ibi byabaye cyangwa se uko iyo ntambara yagenze, ndetse tunababwire kuri ya nama yari iteganyijwe gukorwa uyu munsi. Ndatekereza bari batumiye abasaza cyangwa se abasaje b'Abanyamurenge ngo bave za Bibogobogo, bagomba kuza za Fizi kugira ngo bakore inama. Turaza kubabwira ibyavuyemo, naho turaza kujyana mu Minembwe ndetse n'Indondo, tubabwire ibiri kuvugwa. Rero sindi njyenyine, ndi kumwe n'abagabo muri kubona kuri screen zanyu cyangwa se kuri telefone zanyu, nibo tugiye gukorana aya makuru. Ariko reka ntangire mbaha ikaze abanyamakuru bagenzi banjye. Muraho neza? Muraho, muraho. Muraho, muraho wawa. Yego, amakuru yacu reka tuyatangirire muri Plaine de la Ruzizi, aho muri kino gitondo humvikanye intambara mu duce dutandukanye. Twakira amakuru mu gitondo cy'uno munsi ko abamayimayi cyangwa se FARDC n'aba bambari babo cyangwa se iyi coalition yabo babyutse batera ku birindiro by'intare n'amadubu hano za Kabunambo, barabakubita, ndetse n'abaturage barahunga ku bwinshi cyane. Gusa intambara muri kano kanya turi gukora amakuru ikomeye iri kubera ahantu hitwa Kivurwe. Kivurwe ni izina rigoye kurivuga, niho intambara iri kubera. Mw'abantu mwe, nyuma y'uko habayeho amasezerano yabaye muri Suisse, banzura ko bagomba guhagarika intambara ndetse no gutanga imfungwa no gushakira hamwe uburyo bashobora kubona amahoro muri Congo, leta ya Kinshasa ikomeje kugaba ibitero kuri AFC. Ni ibintu bimeze gute? Iki gitero cya mu gitondo mwacumvishe gute, mwakibonye gute mwebwe? Murakoze. Yego. Turashimira The King. Rero yandi mu kanya twabahaye ama update y'amakuru, aya ni ayandi tushaka kubabwira y'intambara yabyukiye ahitwa Kabunambo. Kabunambo ni muri plaine ya Rusizi, aho ni hagati ya Sange n'ahantu bita ku Ntunda cyangwa Ndunda. Abakongomani bagenzi bacu bita Ndunda. Aho ni hagati, urumva ubu utambutse aho ngaho za Sange, ubu uri kugenda werekeza aho bita za Kiriba Hondes, werekeza za Kavimvira, Uvira. Ugarutse ino ukaza werekeza aho bita za Nyamugari, ku Mutarure, urumva ni uduhana tugiye twegerana twose dukomeye hariya muri plaine, ukagera ku Bwegera, ukagera mu Ruvunge, ni uduhana twegeranye. Rero intambara. Yabyukiye aho ngaho Kabunambo, ariko mu kanya intambara ikomereza ahantu bita Kivurwe. Kivurwe rero na Kabunambo, abaturage baho n'uduhana twegeranye cyane. Abaturage baho bamwe bahunga berekeza uyu muhanda nyine uja Uvira, abandi bahunga berekeza ku mugezi wa muri Ruzizi. Plaine. Plaine, ubwo ni ukuvuga ngo plaine yose guhera i Buvira ukagera mu Kamanyura, yose iba iri hafi ya Rusizi. Ya Rusizi. Ya Rusizi. Ni ukuvuga ngo wambutse Ni Rusizi ukuvuga ngo ukigera mu wambutse Burundi. Rusizi uba wambutse mu Burundi. Bageze hariya rero, hari igihe bashobora kwambuka mu Burundi cyangwa wenda intambara yahwama bakagaruka, niba bafite kugaruka. Ariko urumva abenshi berekeje ku Rusizi, abandi berekeza i Buvira. Nuko niko bimeze. Ariko ngo numvishije ko abaturage ngo babuze uko bambuka umugezi, bifashisha ibijerekani, cyangwa se amajerekani bayita gute mu rurimi? Amabido. Amabido. Ni ukuvuga ngo murabizi ko abantu baturiye amazi baba bazi koga, haba yaba ari abagore n'abakobwa Jewe n'abagabo. narahabaye hariya, nageza nogera abantu, ndabizi cyane. Natuye aho bita ku Bwegera imyaka 4. Ni ukuvuga ngo hariya umuntu utazi koga nyine biragoye, ariko uzi koga, wifashishije ijerekani urashobora kwambutsa abantu batatu Rusizi. Kandi Rusizi ni uruzi rutemba runini kandi ruba rufite Rurerure umuvumba mwinshi. Uruzi rufite umuvumba mwinshi, ku muntu uzi koga ruragufasha cyane kubera ko ruragusukuma. Rutuma utanaruha. Ruragusukuma gusa, ntiwambuka straight ngo wama wambuka gutya, Kuko rurakumanura. rurakutuka jiriya. Ariko icyambu ni ukuvuga ngo nimba wambukiye aha, uza kwambukira iriya hakurya, uririye hano, winjiriye hano mu mazi, uza kwambukira nka hariya ku muhanda wawe. Si nka gutya kwa pisine ngo umuntu aroga gutya direct. Ni ukuvuga ngo uhera iriya okay. Ruragukubita pe. Uri ku ijerekani rero ntushobora gutwarwa. Urakoze cyane kuko wowe uhazi cyane. Aha Kivurwe biravuga ko hari intambara ikomeye cyane, habereye intambara ikomeye, gusa amakuru yizewe ni uko umwanzi akomeje guhunga. FARDC yahunze, aba ba P5 ndetse na FDLR n'aba bandi bose bari kumwe, aba mercenaires bose Nta mbaraga bafite. Nta mbaraga bafite, ngo birukanse, barahunga, gusa nyine bari Kandi kuresista. nibo bari baje gutera, kuko n'ubundi nibo basanzwe batera. Tubona bwana The King, iriya ntambara ya hariya kuri Point de Ruzizi hariya ihamaze igihe, imaze igihe cyane cyane itutumba. Hari ikintu kiba gisa nka kwa kundi umugore agiye kubyara hariya muri za plaine. Urabizi ko hari hamaze igihe harambutse abasirikare benshi. Niyo batuyeho, niyo bari. Biravugwa yuko i Burundi hambutse abasirikare, ingabo z'i Burundi nyinshi cyane, kubera ko urabona nyine ari ahantu hegereye i Burundi. Kubera kwambuka i Burundi, nubwo Abarundi bagize wo kuba bavuga ngo M23 ishobora kwambuka ikaja hehe? I Burundi. Bituma Abarundi bambuka baza gucungira umutekano wabo hariya, ndetse bikavugwa yuko haje n'Abatanzania n'aba Angola benshi hariya. Ni ukuvuga ngo hariya hari hakambitse Ingabo nyinshi. Coalition y'ingabo nyinshi, kandi noneho ureke zino ngo twa Wazalendo, ingabo z'ibihugu zikambitse hariya, kubera ko hariya haratutumba intambara ishobora kuza kumera, kuko bibo barashaka ngo bigarurire nanone Bukavu. Ndetse na plaine de Ruzizi nyine bayifate nayo, yego. Excuse me. Urumva niba bafashe plaine, bagafata hariya hose Bukavu, barumva ko na Bukavu izaba yafashwe. Urumva niyo target yabo. Bahashize ndetse n'ingo n'intwaro zikomeye cyane. Niyo makuru dufite yuko hariya bahashize intwaro nyinshi zo kugira ngo barase intare. Ni ukuvuga ngo rero niyo mpamvu ubona rero buriya bitoroshe. Ni ukuvuga ngo hari intambara ya hariya ntabwo yoroshe, kubera ko ari intambara irimo intwaro zikomeye. Wenda ntiziratangira no gukora, ariko nzi ko bahashinze Oya, intwaro ni zikomeye. ibintu bizwi nyine byagaragaye ko bahashinze imbunda ziremereye cyane, Ziremereye. bazerekeza mu birindiro bya 23. Yego. Ni ukuvuga ngo rero iriya ntambara, iyi rero ntambara iri kuba, gusa ikiza ni uko intare ziteguye iriya ntambara. Ndetse zibizi neza, zizi amakuru zose y'ubutasi bwabo butata, bukamenya buri kintu cyose. Zizi neza aho bakambitse, zizi n'intwaro bazanye, kubera ko murabizi ko intare nyine ni intare. Ukivuga ico kintu nibutse hari umusirikare, I mean, niba ari umuminisitiri wa Congo, nibagiwe izina rye, nabisomye ejo kuri Twitter, yaranditse, arandika aravuga ngo AFC ngo impamvu ngo badatsindwa ngo nuko bafite igisirikare giteye imbere kurusha FARDC, ngo kuko binjiye no mu mabanga ya FARDC, I mean y'igihugu. Warabyumvisheho? Nabyumvise. Nabyumvise. Wabyumvise? Ni ukuvuga ngo ubu nyine AFC M23 na MRDP bafite technique ikomeye yo gukontorora ibikoresho byose muri système zose z'Uburundi. Binjiye mu z'Uburundi, ndetse binjira no mu za FARDC. Ni ukuvuga ngo ibintu byose baba bapanga, bagize byose, baba babizi, baba babirebera hano muri système, kubera ikoranabuhanga ryagaragaye. Rya Ni AFC. ukuvuga ngo AFC ifite igisoda kiri équipé kimeze neza kurusha kiriya cya FARDC. Kandi n'iyi mirwano aha mwari muvuze muri plaine, bahashoye intambara, bahashoye imbaraga zikomeye, bahashize imbaraga zikomeye ku buryo hariya niyo hagati n'intambara. Iyi ntambara nizorangira, niho izorangirira. Noneho uwatsinze niho azagaragarira. Biravugwa yuko Kubera Biravugwa yuko intuze i Burundi hafi y'intwaro zikomeye z'u Burundi bazizanye hariya. Zimwe bazijanye ku mupaka w'u Rwanda, urumva? Izindi Nagira ngo ni bazizana za Gitega, ni harya ni ntuze niyo yinjira mu Rwanda, uca za Nyamata, winjira Oya, za Nyamata. Oya, si Gitega, Hitwa Kayanza. Ni za Kayanza. Cyangwa Ni za se bahita gute, mana? Ubwo ntituza kwibuka turahabona. Oya, Burundi Nuwango aho ngaho, ni amaprovinsi menshi apakanya n'ay'u Rwanda. Ariko aho hantu habiri niho cyane bagiye bashiraho intwaro zikomeye. Kubera iki? Kubera ko bazi yuko ibyo bari gukora nabo bishobora kubagaruka. Kuba barateye igihugu cy'abandi, bakinjira mu gihugu cy'abandi kuja gukora amabi, ni ukuvuga ngo rero bituma nabo bashaka ngo kwicungira umutekano, bafata intwaro nyinshi rero bazishyira hariya aho babona ngo M23 yobinjirana, ikinjira no mu gihugu. Uretse n'Abarundi na Kongo ubwayo, ndatekereza ni cya gihe, sindi kwibuka amakuru twigeze kuyakoraho, bafashe intwaro zikomeye barazizana bazishyira niba ari za Kavimvira. Urumva Kavimvira uyivamo winjira muri Uvira. Bafashe imbunda zikomeye bazishyira hariya. Ndetse muri kino gitondo cy'uno munsi byavuzwe yuko bashobora kuba bakoresheje imbunda nini ho bukeya, ariko bakoresheje izindi nyine zisanzwe. Tuze kuva hano, umutekano w'abaturage batuye muri bino bice murumva ko ari ikibazo. Ngira ngo mwumvishije mu minsi yashize ko abaturage batuye hano hari ahantu bavuze mwari mutuye, hari isoko iba munsi yo kubwegera, sinzi nimba uyizi. Ni ukuvuga ngo ibintu, ibicuruzwa bicuruzwa hano cyangwa se biva hano za Bwegera nibyo bajyana i Buvira. Ni ukuvuga ngo bakora exchange. Abantu b'i Buvira bazana indagara n'imikeke n'ibindi nyine barobye, abahangana bagashobora kuba bazana ibindi by'ibinyampeke nyine cyangwa imboga zo kurya zisanzwe, bagasa nk'aho exchange. Mu minsi yashize ngira ngo mwumvishe yuko hari isoko bari bafashe, baravuga ngo bareke ku mpande zombi, haba ku mpande ziyobowe ziri muri mayino za AFC ndetse n'abari muri FARDC, baza baza nyine bahurire hamwe. Hari ahantu bari bavuze hari isoko ryari ryahuriye aho ngaho. Noneho bisa nkaho nyine batangiye gutekereza yuko hari amahoro agiye kuza. Ni ukuvuga ngo ayo masoko yose ubu ngubu ntabwo ari gukora, ndetse umutekano w'abaturage umeze nabi. Twinjire muri Uvira. Umutekano w'abaturage batuye hano za Uvira, kubera amasasu bumvishije menshi, biri kuvuga yuko abaturage kabisa bashobora kuba bari kwitegura guhunga. Ni nyuma yuko ku itariki 24 z'ukwezi kwashize, murabizi ko Burundi bwari bwakomeje kwanga kurekura impunzi ngo zitahe, impunzi ziclaiminga yuko ngo bicwa n'inzara, ndetse batabona n'ibiryo bihagije n'amazi n'ibiki. Banzura yuko itariki 24 aribwo impunzi zose zemerewe gutaha, ngira ngo murabyibuka. Yego. Ni ukuvuga ngo abaturage bari hano za Uvira bashobora kuba bashaka guhunga kandi ngo baje i Burundi kubera umutekano wabo mukeya. Njyewe simbona ko bosubira mu Burundi, kuko ibyo bahaboneye naho aho ahubwo bohunga berekeza za Kalemi, kuko Izindi ubushize province. Cya gihe abenshi bari berekeje, cya gihe bamwe bagiye i Burundi, ariko hari abandi benshi bari bagiye berekeza Singira ngo inzira umuhanda y'amazi irafunze. Inzira y'amazi? Ntimwibuka ko umukuru wa Wazalendo yavuze ngo bato bazabona mu ruzi bazayifata? Oya, ibo barashoboraga no kunyura iriya nzira y'intuzi. N'ubundi abenshi ntibari baraciye amazi cya gihe Uvira ifatwa, Uvira ifatwa na AFC. Benshi baciye uriya muhanda wa Fizi Baraka berekeza Force Bendera, bazaje bamwe baja muri Maniema, abandi baja berekeza Kalemi, kubera ko iboga ntaho bahagaritse, ndetse n'abaturage ba za Maniema barabagumukanye cyane, baravuga ati bano bantu, kubera ko muri abo Bazarendo baza bahunga bagahungana n'abaturage benshi, Abazarendo bakaka abaturage amamoto, bakabanyanyasa, bakabanyaga ibintu, barangiza bagakomezaga bose muri uriya muhanda bashikiriyaga, baravuga ati mwebwe muri abantu babi, muri abaju, ntimutuzanire akajagari kanyu ngo muri Abazarendo mu biki n'ibiki, nimwe mwiciye province yanyu, none natwe murashaka kuza kutuzanamo umwuka mubi hano. Twebwe nta kibazo dufite hano, turatuje, turi amahoro. Babamerera nabi cyane. Nimba uje uhunze, uze nta mbunda dushaka, abajura tuzabakurikirana kugeza tubafashe bibye. Hari abagiye biba abantu babo mu mayira, babaka amamoto n'abaki, kandi no kujya baza bihahaza, bashika mu yindi province bakigira nk'aho ari abasirikare, kandi nta mbaraga bafite. Sasa reka twinjire hano muri za Bibogobogo. Hano za Bibogobogo muri iri joro ryakeye, muri kino gitondo c'uno munsi, ni ukuvuga ngo amakuru twakiriye ni uko hari abantu baje mu ijoro, baza bafite gahunda yo kwiba inka z'abaturage ba Bibogobogo, ariko bafite na gahunda yo kurasa abaturage. Hano hantu abantu bahumve neza, local defense nibo bakubise Abamayimayi. Abamayimayi bari baje kwiba, baza baje kwiba inka, ndetse no murabizi ko Umunyamurenge hariya bamubonye baba bumva nyine ari ibyishimo. Abanyamurenge benshi bari hano bashobora kuba bafite utwo duka, ntabwo nyine bafite umutekano wuzuye, ariko nyine hari uburyo hariya, ngira ngo mwumvishe inama yabereye hariya, hari uburyo hariya nubwo hibwe mbere, ariko ubu ngubu hasa nk'aho hatujeho, wenda ibintu by'ubwibyi n'ibiki bitari kuhabarizwa cyane. Amakuru meza ni uko local defense cyangwa se abaturage bakubise umwanzi, umwanzi arahunga. Ubwo ni abaturage. Icyo twokwibaza, harimo abaturage hariya, hariyo abaturage mu Bibogobogo, hariyo abaturage b'Abanyamurenge, bo mu bwoko bw'Abanyamurenge, harimo n'Abafurero, harimo n'Ababembe. Icyo twokwibaza, abakubise ibyo bitero bari kumwe, bari hamwe, kuko tukibaza ni Abanyamurenge se Ni Abanyamurenge byaga bafatikanyije? byakunda, kuko si Umubembe yaje kwiba mu Mubembe mugenzi we. Oya, uzi se, reka nkubwire, nta kindi burya nibyo tuba tuvuga ngo nta kindi buriya Umunyamurenge aza ashira imbere ni amatungo yacu y'inka. Ni ukuvuga ngo rero butunzi bwacu. Nibwo butunzi bwacu, kandi nicyo kintu catureze gituma tugera hano n'inka. Ni ukuvuga ngo rero byanze bikunze bagukundira inyama nabo, no kurya inyama zose babonye, aribo bagica, nibo bagiye kunyaga. Tuzi urebe nyuma ikiza gitangaza abanyamakuru bagenzi banje, nyuma y'inama ibaye yo kuvuga ngo wowe Yakutumba ni wowe watunyaze inka, ni wowe uzi utunyaga, ni wowe uzi ugira gute, agashaka kubihakana, wa musaza aravuga ngo yaye, ngo niwe yamamo, ngo yaye, ngo ni wowe, ngo si, ngo ni wowe, ngo ni abawe, ngo ni abawe, ngo yamavuga ngo ni abawe. Ashatse kubakana ngo abo ngabo ngo yatandukanye yaravuga ngo yaye ngo ni abawe. Ni ukuvuga ngo buriya mu Mayimayi muza muvuga ngo Yakutumba, ngo iki, ngo iki, bariya ba Mayimayi bose, Abanyaga, abiki, bose ni abiwe. Ntawe ubihakana. Nuvuga ngo rero bariya ba Mayimayi, urebe nyuma y'inama bavuga ngo reka dushakire amahoro n'umutekano twese hamwe, ntiyashize n'iminsi 2 ba Mayimayi ba bandi ba Yakutumba kera batoye inzira, bagiye gute? Bagiye kunyaga. Kandi bagiye kunyaga ba bantu bazavuga ati nyabuna muduhe amahoro, tubane neza. Nuko nyine Imana yahabaye. Ikindi twibukirana, tuzi Abanyamurenge b'Abibogobogo nta ntwaro bagira, si nka Twirwaneho iririya ruguru yirwanyeho kuva cyagihe cyose. Nta ntwaro bagira Abanyabibogobogo, ni ukuri. Ntazo, ntazo. Ni ukuvuga ngo babateshejeje inkoni n'iki, bahagarara mu nka zabo, barananirwa, babona ko wenda bari buze guteza urusaku, baruhe barahunga. Ariko nyuma igitangaje ni gute nyuma y'iminsi 2 Kongoro uvuye aho ngaho na Yakutumba mwavuga ngo mushakire amahoro hamwe, none ingabo Awazarendo ba bandi bawazo wihakana bakaba baje kugira gute? Kunyaga. Ikindi kibazo dushobora kwibaza, urumva bana Bazarendo benshi bashigikiwe, nako ni bose bashigikiwe na leta ya Kinshasa, ariko harimo ibintu bazanye byo kuvuga ngo harimo Abazarendo b'ukuri, ngo hakaba n'abandi Bazarendo Kandi batari mwumvishe iyo ntuza, iyo speech yakomeje kwinsista kuri ibyo bintu. No, niba mwumvishe ageze Uvira ibyo yari kubera kumwe na Kongo. Uriya wa Biroze Bishambuke. Biroze Bishambuke. Oya, yitwa Ngoma Nzito. Ngoma Nzito ni Umufurero. Ni Umubembe, Umufurero. Umufurero? Ni Umufurero. Ni Umufurero. Ni ukuvuga ngo Ngoma Nzito yatanze briefing avuga ngo Abazarendo b'ukuri ngo nibo bagomba gusigara muri Uvira. Ni ukuvuga ngo bafite Abazarendo b'ukuri n'abandi batari ab'ukuri. None se ninde ugomba kumenya Abazarendo b'ukuri n'abatari ab'ukuri? Kandi ari Cyangwa icyama iyi kimwe. minsi yose bamaze bari hariya, bari muri Uvira, bari mu mushasha wa Rusizi, bari muri uriya mushasha wa Baraka, bose bari ari Abazarenda, bitwa ko ari Abazarenda. Imyaka yose n'igihe nje mpaheruka, amabariyere bageza bakubita bariyere kuva Uvira ugana werekeza Ntuzi, Abamayimayi bageza bashyiraho amabariyeri agera nko kuri 30 kuva nkaha n'aha Ese kwa umuturage Mama niwe utanga Rusi. amafaranga cyangwa n'imodoka yose full? Eh? Izo za bariyeri Eh? Ni buri muntu wese utanga amafaranga? Ngo ni ngo umuntu wese utanga amafaranga, umuntu ni Ama umuntu n'imodoka wese yose. Ni umuntu wese. Noneho iyo babonye uri ba bandi bavuga ngo Banyarwanda, ibo biba ari ibindi, wowe ni ukwama bagukuraho icyo ufite cyose. Ibyo ngibyo ni ibintu bimaze igihe. Barangiza ibo bakavuga Kunyaga ni ikintu ngo hariho Abazarendo b'ukuri, ngo n'abandi batarabukuri. Ibyo ngibyo ninde ugomba kumenya ko hariho Abazarendo b'ukuri cyangwa batarabukuri? Abaturage hariya bari mu kaga, bafite ikibazo kugeza ubu nyine. Ntitwaba tunamenya bariya abasaza babiri bitabye ico icavuyemo muri iyo nama. Amakuru batumije numvishije bavuze yuko iyo nama yasubitswe, ariko bikavugwa yuko ngo hari abantu abo babiri nyine boherejwe. Ubundi byari biteganyijwe ko bagomba kugenda ari benshi. Bose. Abasaza Abashefu. barareba baravuga ni "Ah, ntabwo bishoboka, bishobora kuba ari agatego bari gushaka kugira." Hari abantu byari byavuzwe ko bari bafashwe bugwate, ndetse ngo bari gutotezwa, bashaka kugira ngo birashoboka yuko abo bagabo bari bafashwe bugwate aribo bantu bashobora kuba baribo bavuze yuko bari gukorerwa akarengane, bigatuma rero ngo babafata baragenda bakaza bababwira ibintu kugira ngo bemere yuko leta y'u Burundi ndetse n'iya Congo ngo nta kibazo ngo ibatwara. Rero ntituramenya, wenda turaza kumenya amakuru yose mu makuru akurikiraho. Gusa bavuze ko iyo nama yasubitswe kubera umutekano muke uri hariya. Ni ukuvuga ngo aba bantu babiri bagiye, ntituzi nimba barasubiye mu Bibogobogo cyangwa. Bashobora kuba bakiriyo bategereje yuko iyo nama igomba kuba kugira ngo bayattendinge cyangwa se bayibemo. Aya niyo makuru dufite. Gusa tuvuye hano za Bibogobogo hari umutekano muke. Sinzi impamvu aba Barundi n'aba FARDC bareka abo Mayimayi, kandi aribo bonyine bavuze yuko ngo abaturage badafite imbunda bagomba gucungirwa umutekano n'iriya leta iri hariya. Kandi na Kongolo, muzarebe igihe cyose Kongolo yavuze ijambo cyangwa se hari ikintu yatangaje, aho hantu yatangaje byanga byakunda intambara. Sinzi impamvu. Reba nka cyagiye yavuze ku Ndondo, ari kuvuga ngo abaturage bo ku Ndondo ngo bari mu maboko meza, bwarakeye intambara iraba. Ni ukuvuga ngo abaturage ba hano iwacu bakomeje guhura n'umutekano muke cyane. Za Minembwe biravugwa yuko babyutse neza, gusa amadrone akomeje kuzamuka mu birere bya Minembwe bitandukanye. Akomeza azenguruka. Kuva ejo biriwe barasa, barashe mu duce dutandukanye twa Minembwe. Ni ukuvuga ngo rero uyu mugabo na bagenzi be bo kugambanira ubwoko, ari we Kongoro nk'uko ubivuze, kubera iki ava ahantu hakaba ikibazo? Ndibuka n'igihe yavuye i Burundi bwa mbere, niho habaye urufato, wumva ngo abantu benshi bafunzwe. Nukuvuga ngo uzi ugira ngo none hari briefing yasize atanze zo gukorera Abanyamurenge cyangwa se n'abandi b'Abatutsi nabi, kandi ari bene wabo. Kandi avuga ngo buriya ni umuntu ngo ni buriya ngo niwe ushinzwe ngo guhuza abaturage, niwe ushinzwe guhuza mbese buriya ngo niko kazi kiwe cyane. Niwe ushinzwe guhuza ngo umubano w'abaturage, guhuza Ni abaturage. umujyanama Ni wa umujyanama. perezida ushinzwe gukurikirana gukurikirana ibibazo by'abaturage. Ariko uyu Kongolo Kandi ngo yatowe cyane ryari uwo muntu? Cyane cyane cyane, kandi muri nord no muri sud. Oya. Ni ukuvuga ngo ariko ugasanga ahubwo aho kugira ngo abikore akabidosa. Reka nkubwize ukuri, the king. Ni Fred Hano nta Misiyo bashaka mahoro. nta kindi yo gashaka. Hano nta mahoro hano, sibyo? Nta mahoro azaba muri kiriya gihugu umwanya umuturage w'Umukongomani atarumva ko Umunyamurenge ari mugenzi we. Idéologie rega bashyizwemo. Rero batarabyumva ngo iyo idéologie ibavemo, bumve ko twese turi Abakongomani, sibyo? Iyo bakumva ko ariwe Mukongomani urenze kurusha uwundi, hariya Umukongomani umwe uri original ni umwe gusa, ni Abapigme, naho abandi bose bafite aho bafite ama origine yabo. Aba autochtone Nibo bariya nibo bariya Batwa gusa. Bariya abo Ari bita Abatwa. Abatwa nibo. Ubundi Kongo ni iyabo, ubundi nubwo bigijwe inyuma kubera Si nk'Abamasayi ba hano. Urumva, ni ukuvuga ngo bariya nibo Kongo, nibo bakavukira, naho abandi bose ugasanga nibo bashaka kwiyumva yuko aribo Bakongomani. Yemwe bamwe ntibanadutanze no mu kariya karere. Ukurikiranye amateka muri kariya karere, biriya nko muri Hauts Plateau, amaguru ya mbere yahakandagiye abenshi n'ay'Abanyamurenge. N'ay'Abanyamurenge. Abandi baje bahimukira, Abapfurero baje bahadusanga, Ababembe bose, ariko ko bakama bumva hariho twigeze gushwana hano, yamabwira ngo mwebwe ngo mwatashe 94. Icyo Ngo niho twagiye. Donc, Ibyo ngibyo ni idéologie. ibintu. Ariko reka tubabwire yuko amahoro ntazazanwa n'uko muba mutwita Abanyarwanda tutari bo, kandi n'uwaba we nta caha yaba nta n'ikibi kirimo aho, nta nubwo muzatwita abandi bandi ngo ntituri Abanyekongo ngo bishoboke. Turi bo. Kubera ko iki kugaragariza, murebe ukuntu abantu ari babi, bwana munyamakuru. Yakutumbaza ntubona bariya bari bagiye gutuma agasita hariya, sibyo? Babonana n'abaturage b'Abanyamurenge ati: "Muri Abakongomani mwebwe, twabanye imyaka n'imyaka." Twabonye na Kabitakwira, kabona turi no musaza ndamuzi, tuyu musaza ndamuzi, ahubwo umuhungu we twariganye. Kurangizwa neza, hari inama yabaye nabwo nimba yabaye, nimba atari mu Bibogobogo, kandi sinzi ahantu yari yabereye, hari Abanyamurenge. Ubundi se ntibaziranye? Arangize Si abantu bakoranye, ariko baniganye? Ariko batuma umwana wabo hariya gukorera hariya, ngo pana, ngo ntidushake Umunyarwanda. Yaza abwira ise ngo ni Umukongomani, ngo mwebwe turavugana, ngo nta kibazo, ngo twarabanye kera, nta ntimuri Abanyarwanda, ntimugeze kuba Abanyarwanda. Ariko batuma umwe mu bahungu babo gukorera hariya, bakamwamagana ngo niki? Ngo ni Umunyarwanda. Idéologie yewe ni igitangaza. Nanjye no bivugaho kino kintu ni ikintu cyarenze urwego rukomeye. Abaturage kuvuga ngo kiriya kintu gishire ni uko twabona ubuyobozi, nta kindi. Ubuyobozi bwiza. Ubuyobozi bwiza niyo solution y'amacakubiri yabaye muri Congo. Biriya bintu ntabwo bifite kubw'abaturage bonyine bizorangira, kubera ko byinjiye mu nzego za gisirikare, mu nzego za gipolisi, mu bintu byose muri kiriya gihugu. Abantu bose, discrimination yo kuvuga ngo aba ngaba ngo na ngo ni abangaba. Ni abangaba. Erega natwe bazavuga ngo natwe ngo tugira discrimination. Bazavuga natwe ngo turayigira. Twebwe Numvise Ariko ntawe tutarita ngo ni ni bavuga ngo ni umupfurero, ni Uzi umubembe. ikintu ngo bitaho, uzi ikintu ngo baza bareberaho? Numvise ejo bundi umukongomani avuga ngo mu bwoko bw'abakongomani yaravuze ngo abanyamurenge nyine kubera ukuntu ngo bikunda cyane, ngo ntibashobora gushakana na bariya. No, ibyo ni ibyo. Ngo kandi niyo ngo bashakanye nabo, mwumve ko okay, ni idéologie nyine iri gushirwa mu bana bato kugira ngo basare. Hari Nyine umujenerali. baravuga ngo niyo ngo ushatse ngo umunyamurenge cyangwa se ngo umututsi, mu buryo babivuga, aragucenga ngo akaza abyarana n'abatutsi, ngo ariko wowe ukagira ngo ukarera abantu uzi ngo ni abawe, ngo nabo ngo ni ab'abatutsi. Ntabwo ari ibyo ngibyo byotuma bavuga ngo ni intuzi habe n'aha dutuye muri Kenya hariho amoko adashobora gushaka. Oya, reka nkubwize ukuri, majorité uzarebe nk'ubu nyine Kubera imico. Abasudani Kubera ugeze imico. iwabo, abasudani tubona hano tuza twavuga ngo ayiwa dore uku, abasudani iyo ugeze iwabo nibo bantu ba mbere birata, badashobora gukoraborana nawe, bazakwita ikisi. Even na hano ariko ni uko. Si kuranyumva neza? Ntabwo bajya bashaka n'ubundi bwoko abasudani. Wagera ku basomali nuko wagera cyane cyane, bino bikunda kuba ku bantu b'abanilotique, ni nkawo muco wabo, cyangwa hari uburyo nyine hari abantu baba bararemwe gutya. Abanilotique cyane hose ahantu bakunda kuba, bakunda kudashaka ngo bashakwe N'andi moko. ahandi. Ntabwo ari ibyo ngibyo si ukwivanga. Ibyo nta None se abayuda? Abayuda Abayuda bari bashaka bangaza. Reka tureke bibiliya, reka turangize amakuru yacu. Mureke Iyo ntabwo ari turangize Bibiliya, iyo ni amakuru. histoire. Mureke turangize amakuru. Iyo ni histoire. Histoire, yego. Mureke turangize amakuru yo kuri ano manywa, duhereze abantu amakuru y'ibiri kuvuga iwacu nguko uko byifashe. Intambara irakomeje, ndetse turakomeza tubarebere ku mugoroba wa joro, turabahereza amakuru y'ibyavuye muri izi ntambara cyangwa se uko byagenze. Rero reka tubashimire mwese mwadukurikiranye, haba kuri The King TV, kuri Tawala TV ndetse n'Ijwi ry'Ukuri TV. Turabashimiye mwese, mukomeze mukore subscribe na share na comment. Murakomeza mugende mubona ibiganiro bitandukanye kandi byiza. Mugire ibihe byiza, ciao. Murakoze.